Abanyarwanda muri kuvuga ngo ntabwo ibishyimbo bizera, ngo imvura ngo ntabwo iri kugwa, ariko mu by'ukuri ko murabona yuko hano i Bumbogo twebwe turi guhinga bikera. Nta mvura igwa, ariko mu by'ukuri twebwe turi guhinga bikera bitewe n'ubutaka bw'ahantu. Urabona yuko rwose ubu ubutaka bw'i Bumbogo butandukanye n'ahandi, kubera ari ubutaka ari igitaka cy'ibuye. Ibuye buriya, ibuye sinzi ikintu cyihishemo. Guhinga mu ibuye sinzi impamvu ho ibishyimbo byameze, ibishyimbo ho biri kumera nubwo izuba riri kuva, ariko ho murabona ko ibishyimbo biri kumera. Ibishyimbo biri kumera kandi ahandi ho barateye byaranumye pe. Ubwo rero bishoboke ko ari ubutaka bwiza ahari, ntawamenya, ariko ibishyimbo ho biri kumera rwose nta kibazo. Murabona ko byameze rwose, turi gutera, ababishoboye bari gutera mwiriwe. Ubwo rero ahandi nyine biratandukanye, ahandi ho byaranumye, ariko hano ho murabona ibishyimbo ni byiza cyane. Murabona se hatari ibishyimbo byiza? Muhumure Banyarwanda, tuzeza, tuzarya bimeze neza, tuzarya rwose. Ibishyimbo byarameze, twebwe turi guhinga bikera, bimeze neza rwose. Ubu se ndi kukubeshya? Do murabona bitarameze se? Ntabwo ndi kubabeshya rwose, dore ibishyimbo byarameze. Ubwo rero abantu muzajya mutubaza, abantu muri hanze muri Amerika, izuba ryaravuye mu Rwanda, abantu bari kugira ubwoba bati: "Ese noneho tuzabaho gute?" Ariko twebwe hano i Bumbogo, nimba ushaka n'ubutaka bwiza bwo kugura, waza i Bumbogo, kuko i Bumbogo ni ku rubuye. Noneho iyo uhinze ahantu ku rubuye harera cyane. Ubwo rero ni nayo mpamvu i Bumbogo bo bari guhinga. Ni mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, i Bumbogo. I Bumbogo rwose birera, bizera cyane, murabona ko harimo ibishyimbo byiza cyane. Sawa rero, murakoze, muzajya mutubaza uko amakuru bimeze, tuzajya tubaha amakuru uko imyaka imeze, tuzajya tubahereza amakuru. Murabona ko ibishyimbo i Bumbogo bimeze neza rwose, abantu bari gutera, ibishyimbo byarameze biri kuvayo. Nubwo hari izuba, ariko twebwe i Bumbogo izuba ntiridukanga, hari ubutaka bwiza, umuntu ari guhinga bigahita bizamuka rwose. Nubwo bitarera, ariko murabona hari ibishyimbo byiza cyane. Sawa rero, ubwo tuzajya dukomeza mu zindi videwo, muzajye mutubaza amakuru atese mwebwe i Rwanda ko bari kuvuga ngo izuba riri kuva, bimeze bite? Oya, twebwe i Bumbogo siko bimeze, nubwo izuba riri kuva twe turi gutera ibishyimbo. Bamwe barahagaze, yego, ntabwo bari gutera ibishyimbo, ariko twebwe murabona yuko ibishyimbo turi kubitera bikamera. Murabona yuko rwose ibishyimbo biri kumera, nta kibazo rwose dufite. Ndi kubabeshya se? Murabona ibi atari byo? Ibi si ibishyimbo? Reka negereze. Ibishyimbo Banyarwanda tuzarya, muhumure, tuzarya ibishyimbo ni byiza rwose. I Bumbogo muzaze tuzabaha. Sawa sawa, murakoze, duhure mu yindi videwo.